rari nyira ngo rakakubwire buri kimaze mfite impano yo kureba igihuru kizavumbuka mimbwa cyangwa igihunyira abimenya kare Ubwo ingagi ni inde? Wowe ntabwo uri ingagi, ahubwo uri icyo bita mu Cyongereza ngo ni you made in Rwanda, ok? Ibi, yaruzi iki gihe nazo? Ikoze, kanyana rananiye pay! Kigize inshinzi ku manywa y'ihangu? Kwa bwara, nkunze kari kakiri gatoya. Aho nkaba ndi ko n'imyirwara gafite Nyirangoro nakwambaza kandi hari umugeyo yicariyeho Mugorera Dore ndahano ngira icyo nkwibwirira Ngo ndi ko nawe unaniranye nk'umukobwa wawe Ndi hano Nyirangoro Nime wowe igihe wampamagariye Ntabwo wasarara ntawarekera Ntabwo ibyo ndi kugira nkubazeho Hari wa mukobwa uri kumubona utekanyana. Biko siberekire. Ubije uba wahereye umbaza kanyana. Kanyana ubona bwije atari hano wabiki. Tamubonye we. Rari nyira ngo rakakubwire. Buri kimaze mfite impano yo kureba igihuru kizavumbuka mimbwa cyangwa igihunyira. Abimenya kare. Kanyana irye zatuzanira. Zari teruza biri. Zabura reba kandi. Kubwiye akibona. Ugo ziberekimo ugeze naho utega umukobwa wawe iminsi koko ubugeze ku rwego rwo gufata kanyana ukamugereranya n'ibihunyira cyangwa urumva neza mugenzi wanjye ibyo ntabyo mvuze ntabyo uzi atagira indu ntwerera hajya n'ikiba ngo bere kimaso ngo niwe wabiteye uzi cyo nkubwiye asigame uramukobwa saga yarabaye nk'ikintaza ntabwo nakubira maze we nibaza impamvu utanabibona Ntabwo ubona ko uriya mukobwa atangiye kubyiruka nabi. Merci Berekima, ko nabasize hano ngiye gusarura turadusaka. Nkaba ngeze hano ukaba uri kumbwira ngo azavamo igihunyira, ubwo ibyo ngibyo wabitewe n'iki? Turacyatangira. Iyo cyaza ngira ngo uzabona. Wari kwibwira ngo ni uko mwanga cyangwa se ngo hari ikindi pfa nawe. Bitabaye ko mwanga si, hari umubyeyi utega umwana w'iminsi. Nyamara nkawe nka nyina, wakamfashe tukamuhana. Ngo se ngira ngo. Ku mwanga bababwiza ukuri uravuga ngo ni ukumuzira ubu ngubu ari hehe reba urebeho amasaha ageze ari ariko si ubu urinda wambaza akanyana akanyana ni umwana ko kubona ari umwana ni rumagasi wenda ngo yagiye kuvoma abana baramugomera aho yagiye urahazi hazi bwahehe ko nabasize hano muri kumwe nawe aho wumve mvuge we bura wa mutumye waba utahazi se ntabwo waba utahazi ntabwo waba utahazi naba ntahazi se gute ko nabasize hano ari wowe muri kumwe nawe ngiye gusaba ari amasaka kanyana nzahari nyirango uzi igihe ushaka gukina nawe ndavuze ngo hagura kangaka kanje nje kureba kanyana ako se ubu kanyana ni umwana ndajya gushaka nyirango ubyumve neza kandi singutegeka ariko bari uve hano ujye kundira kanyana hano ariko ndi kubwira intumva mbere na mbere asi no ni ukumbwa ngo ujye kumushaka ndamushakira he cyangwa nubwo ndi kukubwira ukica amatwi ndoka ndavuze ngo ujye kumushaka ngo ese mba uratinya ok dinda gize ubwo rero Rumaga Amakurusi ko ni kubona wakataje ugiye hera ntabwo bindeba n'ubundi ndabizi nta maso bifite ariko ni ngombwa kugira ngo nkubaze nkigenda kubwira ko utagomba kunyivangira mu buzima na nisa ntabwo wari wabyuka ariko ntabwo ndi kukwivangira mu buzima ntabwo ndi umunyu ariko ngomba kubanza nakubaza uri kumva na se ngo umerekeze unjyaneyo cyangwa ugiye kuntege hanyuma se urukora ndi umusore mubi ku buryo ntabwo werekeza kuba nkubajije nka mukuru wantu kuva ko mvuze nabi umukobwa wabereka imasi rero nkubwire ndi kubona watangiye kuraruka wananiranye Giri na mujumbe. Wanararutse. Bose ndi kubona wararitse sinawe uzararuka. Urararutse mubwire inshuro itatu.
Dore ugeze mu myaka y'ubukure n'ukomeza kwishingira izuba urasara nkaryo wararutse ariko n'umuntu reka mubwire ushobora kwishinga umuhungu indaruko y'umukobwa nari nk'iyo umuhungu umukobwa bigeze saa munani atari yaje mu bwunga teke urukundo utararutse mu by'ukuri ariko kankubaze nta bindi wibagiwe ngo mbone kugenda Hoshi, ibindi si nibagiwe heko uragira ngo nkugire inama yo kuvanga urukundo n'ubwo uri mwiza wageze ngo ntiwararutse wowe cyangwa dore ko izuba naryo hari n'ibinkangira ngo ruma gaca muze hano pa uruko twagurira iki dore muze hano sha nda hano muze hano ariko cyanara yere mu tamanga Semwebwe muhoze mu bikisha. Ikubwe kanyana nta muze yagiye. Kibere, nyakose wari nta muwe yarahirye. Naho kwabonye. Mwabuze. Mwene kakayira ntabwo mwigeze mu ndawi ngo munyiwe yerekeje. Wa, no. Pa wabera washije. Ubwe ki? Wabera washije. Ikubabaza ngo kanyana nta mwabonye. Ruma nawe nawe ugeze ubona. No, my new come to put up. Push out, Canyon. Jan, I'm going out. Gender. Put it on a moon sign. I'm going to go. Johnny says that too. Now, why if you're a cabbies? Why a cat since we have a mess? Come on, we move it. Need more quitting. There is a piece of it out to go on of yours. Imana, I had a new cabbage. I'm going to go on. I'm going to go Wowe ntabwo uri ingagi ahubwo uri icyarimwe gishe icyo bita mucyongereza ngo ni you made in Rwanda okay ni ko bimeze ahubwo ingagi nazo nuko wumvise nzivuze ntabwo ari ubwo nizo zituma zizana amadovize zigatuma usa neza kwambara neza ni ko bimeze ntabwo nakugeranyije n'ingagi yee urakoze narigeze none se ubundi kanya ugiye ngo umuherekeze nta waguherekeza mu by'ukuri kigiye nakubwira ko bitakureba ntabwo wabumva Ariko ntabwo herekeza nkakurinda n'ibisambo by'imbere kuko njye bantinya ntacyo bantwara ntabwo rero njye kureba ibisambo njye kureba umusheri wawe ubwo wanze ko nkuherekeza ntabwo mbaye ntabwo se ubundi ugeze nsuhuza hano ko nagukoze mu ntoki nta nubwo ndakaraba kagahumuro ndakomeza nkabike cyangwa agashyira ku buto subuko mu papa dukubiti nawe jyewe ariko ubu koko ubu kanyana we yagiye he se wamenye iyo yagiye kubungira ariko nimubona we yego papa cyangwa wanukubura yensura ubwo iki natuseka biki nawe ariko se ubundi wowe ko wantaye kanegende Mwana we, unsunguza njya guteka mwempi. Ah, ariko se ubundi papa ko yari yarantaye, rikuze kwivugishwa ibigande. Ya ntwara se iki? Maze kuba umusore. Ajye kwirebera akanyana, ntwaye uruhu n'uruhande. Na higiye zitari kurya reka mbe nicare ndinaniriwe amasaha nane ijana umuntu yarafatisha koko uyu munsi nawe n'igihunyira si nabyukiye ibumoso nk'igihunyira bite byanyusha bite sha ni byiza niko sha kumwarambitse inda ku muyaga mugiye ahubwo se kamana twarambitse inda ku muyaga ko turi kugenda amatera kamfizi Tambwira menshi ni mugiye gushaka mushiki wanyu tugiye gushaka kanyana kanyana mushiki wawe ariko muza aho mugiye kumushakira muramuzi neza ko mwapi turi kugenda guca natuza aha hanyuma se muri kumushaka mu mukozi kisha papa ramudoto amukozi iki ahubwo se kamana na wa muturangira cune mukomeza inzira iyo mvuye pfiriya muramubona muyobe by'abagamo mugende muje kumureba Munyaruke.
ariko subu bigeze sanga ahera kwera ubukanyana ndamusanga he kubwo kangende ne kurambirwa haracyari kare Bite mwa komere eh uri kuvumburiza gatama eh uri kuvumburiza mwa anga aho maze kanye kanga n'icyo hita maze nk'amasaha 2 n'icyane oh ndi wahageze ndahambi ubeze neza wahageze kare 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 cyane ubunditse n'uwaharaye Ego. None se kanya. Amakuru. Amakuru ni meza ahubwo gutambwiye umeze. Ugwa ni byishimo cyo kuba ndi nawe. Ndetse no kuvugana nawe. Meze neza pe. Roma, urasikanya nandi kubona. Wiro kubona ari kumwe nanyu. Reka du. Kandi kiri papa sakicishe. Umukobwa wawe. Eh, kanyana ntabaciye hano ni buhamaze amasaha yose. Ntabwo abe kunyuzeho. Nawe nigeze mbona pe gusa hano hantu cha abantu benshi ubanze yana haciye. Amaye. Zibinyabyo urwanda rwambaye se ku rubundi yahanyuraho wa mubona kandi rusa n'igishanga cyoretse mu bibi yego n'asuka bya turi kumwe yego nisanga no buze zimwe mu ngingo z'umubiri yego yego sheri uretse tumanze turebe ibyo bari Kwani kubona si bari kwisakera Ari kwanda ko uyu mukobwa ndaje kugeza ryari Urasa uke bya turi kumwe Yego Usanga no buze zimwe mu ngingo z'umubiri wawe Yego Yego sheri Kama ni kwanda ramutse mubonye ntago umuntu nsigaye nge umuntu avuga Kwiki Basi kanyonara kandi yabe cyane mu kuri kw'Imana Kwiki Basi kanyonara niko kanyo Thank you.